Tugeze ku muti wa gatatu uvura ubukene. Tuma zahabu zawe zikuba kenshi. Bavandimwe, ikofi yacu yabyibushye. Buri wese muri mwe yamaze kwimika umuco wo kurekeramo 1/10 cyayo yinjijemo yose. Nanone buri wese yamaze kubasha kugena no kugenga ibyo agura n'ibyo atangaho amafaranga ye mu rwego rwo kurinda ubutunzi bwe. Ubu rero noneho tugiye kurebera hamwe uko uzatuma wizigamira gukorera akaniyongera akaba menshi. Zaba iri mu ikofi yatuma umuntu yumva aguwe neza kandi anyuzwe, ariko rero ntacyo ziba zinjiza. Zaba rero twizigamira mu mufuka wacu nta kindi ricyo kitari itangiriro ry'ubukire bukuru, kandi ubutunzi zinjiza nibwo buzahinduka ubukire bwacu, nguko uko ari kadi yatoreye ku munsi wa gatatu. None rero ni gute twakoresha zahabu zacu zikadukorera? Ishoramari rya mbere nakoze ryambereye igihombo ndetse natakaje yose. Iyo nkuru nzayibabarira nyuma mbabwira uko byangendekeye. Ishoramari rya mbere nakoze rikanyungukira ni igihe nagurizaga amafaranga umugabo witwa Agar, umugabo ukora ingabo zikingira igituza. Buri mwaka uwo mugabo yaguraga ibyuma byinshi byo gukoresha izo ngabo zikingira igituza, akabigura hirya no hino mu bucuruzi bwambukiranya inyanja. Bitewe rero nuko nta gishoro gihagije yari yibitseho, yagendaga aguza amafaranga ku bantu bafite menshi batari gukoresha. Yari umugabo w'inyangamugayo cyane. Nyuma yagendaga yishyura ayo bamugurije, ageretseho n'inyungu nyuma yo kugurisha ingabo zikingira igituza yabaga yakoze. Inshuro zose namugurije yagendaga nyishyura ageretseho n'inyungu. Ibyo rero usibye ko byatumyeho nizigamiraga yiyongera, nayo yinjizaga nayo yagendaga yiyongera. Ndababwiza ukuri ko niba hari ikintu gishimishije, kubona ayo yose aza yinjira mu ikofi yanjye byari ibintu bishimishije cyane. Rwose banyeshuri banjye beza, ndababwiza ukuri, ntabwo ubukire bw'umuntu buba mu ikofi agendana, ahubwo ubukire bw'umuntu ni isoko yinjiza amafaranga aba yarubatse. Umuyoboro winjiza zahabu zigahora zisuka mu ikofi ye, hanyuma akayacunga neza agakomeza akiyongera. Ngiki cyo umuntu wese abaharanira, ngicyo kandi cyo buri umwe muri mwe akwiye kubaharanira. Isoko yinjiza amafaranga, waba uri gukora cyangwa se uri mu butembere. Nguko uko ninjiza amafaranga atangaje, kandi rero nguko uko nahindutse umukire utangaje. Inguzanyo yanjye nahaye Aga yabaye nk'amahugurwa yampuguriraga ishoramari ryunguka. Icyo gihe nungutse ubunararibonye bukomeye n'ubuhanga. Narakomeje ngenda nongera ishoramari mu bihe byakurikiyeho uko amafaranga yanjye yagendaga yiyongera. Byavuye ku masoko make cyane mu ntangiriro, biba amasoko menshi cyane yose yinjiza amafaranga menshi. Ibyo byatumye amafaranga yinjira mu ikofi yanjye aba menshi cyane, maze nanjye nkayakoresha mu byo nshaka mu buryo bw'ubwenge. Bavandimwe, navuye ku kuba ninjiza make cyane mu buryo buciriritse, nungutse zahabu nyinshi zizajya zinkorera nk'abacakara banjye. Buri imwe muri zo ikora cyane kandi ikinjiza izindi nyinshi, kandi rero uko zagendaga zinkorera zinjiza izindi, niko n'abana bazo bahitaga batangira kunkorera bakinjiza izindi. Yewe n'abuzukuruza bazo bazaga gahunda ari ukunkorera bakinjiza nyinshi, kugeza igihe ayo ninjiza abaye menshi cyane. Zahabu rero buriya zikura vuba mwa bagabo mwe, iyo uri kwinjiza neza nk'uko bigaragara mu nkuru ikurikira. Hariho umuhinzi, maze ubwo umwana we w'imfura yaravutse, yafashe ibiceri 10 by'ifeza abijyana ku muntu watizaga abantu amafaranga bakamwungukira. Yamusabye kumubikira ibyo biceri n'inyungu zabyo kugeza igihe umwana we zaba agiriye imyaka 20. Umuntu utiza amafaranga yaremeye arayafata, kandi amwemerera ko azajya amwungukira 1/4 cyayo buri myaka 4. Umuhinzi yamusabye ko bitewe n'uko ayo mafaranga ari ubwizigame bugenewe umwana we, yajya amubikira ari inyungu ari n'igishoro akabiteranyiriza hamwe. Ubwo rero umwana yaragize imyaka 20, umuhinzi yanyarukiye ku mugabo utiza abantu amafaranga kubaza aho ubwizigame bw'umwana we bugeze. Maze umugabo utiza abantu amafaranga amubwira ko kubera ko amafaranga ye yagendaga yiyongera mu buryo bw'ibihekane, ibiceri 10 yamuhaye byamaze kuba ibiceri 35.
umuhinzi yarishimye cyane, ariko kubera ko umwana wawe nta mafaranga yari akeneye ako kanya, izo feza zose yazirekeye umugabo uteza abantu zahabu. Ubwo umwana yari agize imyaka 50, icyo gihe se w'umwana yari yaratabarutse. Umwana yahawe feza ze zose, kandi zose hamwe zari zarabaye feza 137. Uyu rero ni wo muti wa gatatu ukiza ubukene. Ni uburyo bwo gufata buri giceri cyawe ukagishyira ahantu kibasha kugukorera, kikabasha kwinjiza andi ameze nkacyo, neza neza nk'uko umukumbi uri mu kiraro nawo ukomeza kwinjiza inyungu, niko n'amasoko yinjiza ubukire azakomeza gutembatembera mu ikofi yawe, maze ibyibuhe sinakubwira.